kubona mbona abazungu barindwi, mbibutse ko nari ndi mu bitotsi, nari nsinziye. Mu maso barebaga nk'abashinwa bahumbaguza, bari bafite metero 2 z'ubuhagarike na metero mu gituza, basa n'abantu bari gucuruza imyenda. Nagiye kubona mbona binjiye mu rusengero, batangiye kwambika abantu amakoti. Nenejwi rambwira ngo abantu urabazi, ntabwo mbazi, ngo bari n'abadayimoni. Ngo reka nkubwire amazina yabo. Wa mbere twa Kimata, wa kabiri twa Simusiga, wa gatatu twa Narugezemo, wa kane ni Twibanire, wa gatanu Inzarambana nabo, wa gatandatu Nderira n'umugore. Akabarore ni ijambo ridasobanutse neza. Asubiyemo gatatu Aburahamu ngo rekeraho nanjye nkuririmbire. Yagushize imbere ibintu bibiri, aguha ubwenge ngo uhitemo. Urupfu n'ubugingo biri imbere yawe, ibyo yavuze izabikora. Reka tubasuhuze, tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hirya no hino, abari mu Rwanda, Afrika, Buraya, Amerika, Australia, mwese tubifurize kugubwa neza muri Kristo Yesu. Ni Vision TV ikomeje kubagezaho ibiganiro bitandukanye byibanda cyane cyane kuyobokamana. Muri kumwe na Nkuruza Theogene, kuri kamera ni Ismael Kayishema. Turi kumwe n'umusaza ufite ubutumwa Imana yamuhaye agomba kugeza ku batuye isi. Turagira rero tumuhe ikaze atwibwire ndetse n'abantu bamenye ikiri ku mutima we nk'uko Imana yakimuhaye. Muzehe tuguha ikaze, reka wibwire abadukurikiranye kuri Vision TV. Imana ibahe umugisha. Ubutumwa Imana yampaye ngo mbugeze ku bantu, ku banyumva. Nabanje kubwanga, banyita Munyazoge Jean Damascene. Ndi umukristo, ndi umusaza ukunda Imana. Nkaba nifuza kuba nabagezaho ikiganiro cy'ubutumwa nahawe abanyumva. Ntabwo nigeze mvuga ubutumwa, nari umukristo gusa. Ariko Imana imaze kumpa amagambo njya kubwira bene data, byabaye ngombwa ko nanjye numva navuga. Nkaba nsaba kugira ngo abazabwumva bo kuzareba uko nsa cyangwa uko ndeshya, ahubwo bazamenye ko amagambo mvuga ndi mikoro, nkaba mpagarariye uwantumye. Nubwo ubwo butumwa nabwise ubwa nyuma, kandi n'uwantumye yarambwiye ngo nzabwiye ngo ni ubwa nyuma. Imana ibahe umugisha. Ngaho rero tuguhaye mikoro utubwire uko ibintu byatangiye, uko Imana yagwaye n'ubwo butumwa, abantu bamenye icyo Imana batumyeho. Ubutumwa mbubona, nari mfite icyumba nyoboye, nari Muhanga, tugiye gukora amasengesho y'iminsi 2. Ndavuga ntibyange bikunde bazama ijambo 2 cyangwa 3, ndobanura amasomo nzavuga. Ndangije njya gusenga mu butayu, ubwo ni mu gihuru. Bigeze saa 8, ibitotsi biramfata. Mu gihe nsinziye, numva ijwi rirampamagaye, nditaba. Iravuga ngo jya kuvuga izina ryanjye. Ndavuga ngo ntabwo nzajyayo, ngo kubera iki, niwangize mubi. Ikindi cya kabiri ndi gikuri. Ikindi cya gatatu hari abazi Igifaransa n'Icyongereza kandi bafite n'uburanga, ntabwo nzajyayo. Ngo nkwice ntihoya. Nese ninde tuvugana? Ngo ni Yesu tuvugana. Ngo jya kuvuga izina ryanjye. Nese kuva mu itangiro kugeza mu byasho kose havuzwe, nzavuga iki? Ngo urashaka icyo uzavuga? Ngo jya kuvuga Abisirayeli baguye. Ni mu kihe gihugu se? Ngo urashaka kuhamenya? Ntindashaka kuhamenya. Nagiye kubona mbona abazungu 7,
mbibutse ko nari ndi mu bitotsi nari nsinziye, mu maso barebaga nk'abashinwa bahumbaguza, bari bafite metero ebyiri z'ubuhagarike na metero mu gituza, basa n'abantu bari gucuruza imyenda. Nagiye kubona mbona binjiye mu rusengero, batangiye kwambika abantu amakoti. Nene ijwi rirambwira ngo abo bantu urabazi? Ntabwo mbazi. Ngo bariya ni abadayimoni. Ngo reka nkubwire amazina yabo. Wa mbere twa Kimata, wa kabiri twa Simusiga, wa gatatu twa Narugezemo, wa kane ni Twibanire, wa gatanu Inzarambana nabo, wa gatandatu ni Derira n'umugore, wa karindwi Nibuka. Abo bagabo ijwi rirambwira ngo no batangiye Abisirayeli, ni no binjiye muri Ananiya na Safira na Loti n'umugore wa Loti ndetse na Kana. Ngabo bagabo ngo bakora inama gatatu mu kwezi, ngo shebuja arababwiye ngo igihe cyacu kirarangiye ngo nimugende mukorere mu rusengero. Ngo umuntu wese uzabakingurira bazahindura umubiri we. Noneho ijwi rirambwira ngo ikibazanye mu rusengero ngo nukugira ngo abavuga butumwa basubiranemo, n'abaririmbyi basubiranemo, ngo bateze n'abagore bitenge byiza ngo baba bibona. Maze kubibona, noneho nagiye kubona mbona tugiye mu cya giterane twateguye. Imana ni umuhanga wimbitse, ubwenge bw'Imana nta wabumenya, numvaga ntabone icyo mvuga. Ndagira ngo munkurikira bari kunyumva, mwumve ukuntu byagenze. Imana ijya kunyereka Abisirayeli baguye. Tugeze ku kiraro turagenda, hasigaye metero ebyiri ngo twambuke, ikiraro kiragwa. Imbere ngo harika, hitse ibiti bireba hasi, dusubira inyuma turi gukambakamba kubera byari kwa tugiye guhenukira mu cyobo. Dusubira inyuma turi gukambakamba, tumaze kwambuka ijwi rirambwira ngo reba inyuma aho mwari mugeze. Mbona bashinze igiti bateyeho icyapa bandikamwe 8. Ijwi rirambwira ngo Abisirayeli babasigaje metero ebyiri ngo bambuke. Noneho ubwo ngo tuvanamo inkweto, dukunja amapatero, twambuka n'ibirenge kubera ikiraro cyari kiguye. Tumaze kwambuka umugezi tuhasanga inanasi turazica. Tugeze imbere tuhasanga imodoka y'Itoyota turayurira. Tumaze kuyurira, noneho dutangira kurya inanasi. Shyira akaboko hejuru ntariko mfite ikibazo. Izi nanasi tuzica ko zitari zihase, umuntu uzihase nindi. Ijwi rirambwira ngo wagararaga Eliya niwe uhasize inanasi. Ngo nubwo uzita inanasi, ngo yo mwumva ijambo ry'Imana murya inanasi. Ngo nubwo uvuga ngo ni imodoka, ngo ntabwo ari imodoka, ngo ahubwo ni urusengero. Nagiye kubona abona umuntu wicaye kuri tirigisiyo, afashe tirigisiyo n'akaboko kamwe. Noneho kubera ikirahure cyari kimanuye, mbona umudayimoni umwe akubanutse ya modoka agejeje umutwe mu kirahure. Mbona yaturutse shevu rigeze hejuru yacu, bateraho icyapa, bandikaho 1 2 3. Ijwi rirambwira ngo ibyo uri kubona uri kubimenya? Ntabwo ndi kubimenya. Ngo bariya nguriya wicaye kuri tirigisiyo ni Yesu kuko ari we mukuru w'itorero. Nguriya winjije umutwe mu kirahure ni Satani ugiye gusaba ari mu modoka ngaze kubarwanya. Noneho ngo izi nomero ngo ntabwo ari nomero, ngo ahubwo ni intwaro zose z'Imana. Ijwi rirambwira ngo niba wasengaga 3, wasengaga 1, ngo nubona bari abadayimoni baje ngo uzasenge 3. Noneho ndangije guhabwa ayo magambo, ijwi rirambwira ngo usenze ubwa mbere, ijwi riragenda ryagera ku Mana, Imana ikoreza umwuka wera ngo genda ubabwire bambare intwaro zose z'Imana nk'icyuma gikingira igituza, kuko tudakirana n'afite umubiri n'umwuka, ahubwo dukirana n'abatware bategeka isi y'umwijima. Wakongera gusenga, Imana ikoreza marayika ngo genda ubabwire babe maso, kuko Satani ari kubasanga gosora nk'amasaka. Wakongera gusenga ubwa 3, niryo jambo risohora riza rivuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye utamenye. Icyo gihe Yesu ngo niwe wiyizira. Maze guhabwa ayo magambo, ndavuga ntese ubuhanuzi bugarukiye aha? Ngo hoya, nibwo Imana yanyetse isomo ryo muri Danieli 7:15 7:15 ahatwereka inyamaswa. Noneho aho muri Danieli ndagira ngo mpabasomere 5. Yesu nashimwe. Yesu yaravuze ngo nta kizaba ntakimenyesheje intore zintakira ku manywa na nijoro. 7:15 haravuga ngo ngewe Daniel ibyo neretswe bintera agahenda mu mutima birambabaza. Nyuma negera umwe muri abo ansobanura impamvu zabyo ati
izo nyamaswa uko ari enye nibo bami bane bazaduka mu isi, ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwo bwami babuhindure bubu bw'abiteka ryose. Twagera kuri 20 hepfo, twagera kuri 21 hakavuga ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha, kugeza ubwo umukuru nyiribihe yaziye atsindishiriza abera bisumba byose. Nongera guhabwa andi magambo yanditswe muri Matayo 24 ku murongo w'10, havuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica babahora izina ryanjye, nibwo benshi bazasubira inyuma. Nongera reka tumanike hepfo ku murongo wa 22, havuga ngo iyo minsi yabitaragabanijweho ntihazaga kuzarokoka n'umwe. Reka dusome ibyahishuwe 13:6. 13:6 haratubwira ngo ibumbure akanwa kawe gutuka Imana no gutuka ihema ryayo n'ababa mu ijuru, ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa gutwara amoko yose n'indimi zose, abari mu isi bose bazayiramya. Mpabwa n'irindi somo byo mu Byahishuwe 3:10 ahavuga ngo nimwe mwagumanye nanjye nzabarinda ikigeragezo kigiye kugerageza isi yose. Ubwo butumwa aho burangiriye nabonye havuka itorero rivuye mu madini. Iryo torero nabonye batangaza dimashe kwa gatatu saa 3 mu gitondo tuzajya tujya kuramya igishushanyo. Ku isabato neretswe isabato n'uwo munsi uzabaho, uwo munsi ni umunsi uzabaho kurenganya abanze gupfukamira igishushanyo. Nigeze niga mu Badiventiste, nasengeye nk'amezi 3, batwigishaga batubwira ko akarengane kazaza kareba abasenga ku isabato. Ndagira ngo mbabwire ngo ubutumwa mukimara kubwumva, Imana yanyeretse itorero riva mu madini. Abapentekote bazaba barimo, Abadiventiste bazaba barimo, ndetse n'Abanyagatulika. Noneho iyo dusomye hariya n'ubundi mu Byahishuwe 13, iyo tugiye kurangiza ahantu dusanga havuga ngo hazarengana abageze mu ikayi y'Imana. Mbibutse ko konkuru ya leta itegurwa, konkuru y'abanyeshuri itegurwa na leta, ntabwo itegurwa n'umwarimu. Imana iravuga ngo nta kizana kimenyesheje intore zintakira ku manywa na nijoro. Ubu butumwa rero cyatumye Imana ishaka ko busohora, ni ukuvuga ngo Satani yamenye ko igihe cye kirangiye, hagiye kuvuka itorero rivuye mu madini. Ubwo ndagira ngo mbabwire ngo nahangaha munyemerere mwumve amagambo ngiye kuvuga. Yesu nashimwe. Amagambo ngiye kuvuga ni amagambo arebana n'itorero rigiye kuvuka, aho Imana ivuga ngo nimwe mwagumanye nanjye nzabarinda ikigeragezo kigiye kuza kugerageza isi yose. Abavugaga ko hazaba akarengane k'idini, nta karengane k'idini. Mwibuke ko igihe cya ba Petero Imana yamubwiye ngo nanjye nzubaka itorero kuri wowe. Hari abavuye mu idini bumvaga ko bafite amategeko, bambaye n'amategeko, ariko baraje barababwira ngo mwasinze. Yesu nashimwe. Nibwo icyo gihe nahawe n'isomo rivuga ngo ryo muri Bibiliya yanjye ni 4:5 ahavuga ngo nzohereza umuhanuzi Eliya, icyo gihe n'uzasanganya imitima y'abana n'iyabasi. Mbibutse ko itorero rya mbere rijya kuvuka, Imana yarabwiye ngo bazajye i Yerusalemu bategereze, nibwo nzabohereza umwuka wera. Yesu nashimwe. Mbibutse ko ibitego dufite bitwemera gukina finali, tugiye gukina n'ikipe imwe Giputa nkuru, ariko ntabwo imbaraga zanjye n'izaho ntizakina finali, ukina finali ni Imana. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo mbahaye ubushobozi, mbahaye ububasha n'ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni. Mu magambo n'imfashanyigisho munyemerera ababyumva ntimuvuge ngo ndi kuvuga igihugu nabi, kuvuga ngo mbahaye ububasha n'ubushobozi, ariko si icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Ndagira ngo duse n'abaha imfashanyigisho. Imana imbaraga yaduhaye nizirwana mu maperefegitura, ariko kapitali irinzwe n'abajepe. Ndagira ngo mbabwire abantu twarwanye nabo tujya kugira ibitego nta magarade bafite. Bibiliya iravuga ngo Satani ivuye mu muntu ngiragenda, ariko ngongeye kubona inzira ngizana 7 bahisha gukomera. Abo 7 nibo ndi kuvugaho, ni nabo bagiye kwa Yubu. Abo bagabo nababwiye nibo bagiye kwa Yubu. Barwana nyuma
nibo barinze kapitali, nk'abashaka kubwira abaturage amagambo Imana yambwiye aho bahagaze. Ahantu bahagaze Habakuki yahise ku munara, Meridika ahita ku marembo, Yesu we yahise Eriko, Petero we yahise ku musozi, Yesu we yahise ku gashamba ka Getsemani. Aya magambo ajya kurangira y'ubu butumwa nabwiye y'aba bagabo, Imana yambwiye ngo mbese Abisirayeli bagwe ngo wahumvishe. Ntabwo nahumvishe. Imana irambaza ngo mbese uruwahe, wavuye mu rugo ujya he? Mbibutse ko nari Muhanga mbibwirwa, ariko Imana irambaza ngo uruwahe. Ndi w'Igisenyi. Uvuye Igisenyi se wanyuze he? Wajyaga he? Najyaga i Kigali. Ubundi usuvuye ku Gisenyi wanyuze? Nanyuze ku Kibuye. Uvuye ku Kibunyure ni Nyirigitarama. Ugiye kugera i Kigali se nuwe mugezi munini mwahuye? Ndamubwira ni mugezi munini twahuye ni Nyabarongo. Ngo noneho ngo ngiye kukubwira urugendo Abisirayeli bari basigaje kugira ngo bagere mu murwa, ngo kwari nko kuva kuri Nyabarongo baza muri gare cyangwa kwa Rubangura. Ngo noneho kuri Nyabarongo ngiye kuhakubwira neza ngo hasobanukirwe, ngo haguruke ujye kuvuga. Ndagira ngo abanyumva bumva ibyo ndi kuvuga. Kuri Nyabarongo no ku gashamba ka Getsemani mwibuke ko harimo agatera. Igihe bagambaniraga Yesu bavuga bati abo tugambanira bari hakurya mw'iri shamba, bari ku gashamba ka Getsemani. Ndagira ngo nkubwire ngo harimo nka metero nka 300 ugereranyije. Mwizo metero 300 abanyumva mu byumve cyane, Satani yarangije kwamena ubunyobwa. Nimvuga ubunyobwa nifasha nyigisho, Satani yaharunze ifi nziza zokeje, aharunda akabenzi ndetse n'inkwavu zokeje, arangije harunda n'amafaranga, arangije harunda n'abagore beza. Satani yashize ubutunzi. Ndagira ngo mbabwira ngo ugiye gutega imbeba, ufata indagara ugatega imbeba, ariko ntukayibonerwa gakoco yayifashe. Ndagira ngo mbabwire ushaka kuroba inkoko ujugunya ibigori ukabivana mu nzu ukabigezaho inkoko iri gutora, inkoko igahera aho iri gutora itoragura bya bigori. Aho hantu mbabwira harunze ubwo butunzi. Ndagira ngo mbabwire Satani ubwo yifatiye Yesu amubwira ati ngwino nkwereke, barazamuka. Ahamugejeje amubwira ati nupfuka mukandamye ndabiguha. Satani aragenda ajya kwa Dawidi. Amaze kujya kwa Dawidi ati ngwino nkwereke. Dawidi akibona umugore wa Batisheba aravuga ati ngere mu nzu ya mugore yahageze. Ndagira ngo nkubwire ngaho hantu na nyara hagaze avana ubutunzi, na Kanyera hagaze avana ubutunzi. Ndagira ngo mbabwire ngaho hantu niho Satani yinjiye muri Yuda. Ahagenda azana Yuda yoje amafaranga akomanga ku itaka ati murama ngahe. Ndagira ngo mbwire abagabo kaho hantu harunze abakobwa bezure bukavuga ngo nta juru renze ririya. Ndagira ngo nkubwire umukobwa ari kwagera ati mukobwa wigeze utunga telefone yakaciye 300. Umukobwa ya telefone akayifata akagwaho. Umudamu ari kwagera ati ubundi wigeze urya ifi yoteje. Satani akamutegeraho. Mbibutse neza ko Satani afite imitego mu muhanda. Ubwo nimvuga kuri Nyabarongo ntugire ngo ni Nyabarongo ndi kuvuga nifasha nyigisho. Afite abakozi mu muhanda ku buryo umugabo ari kugenda akorera Satani yabona umugore ati nagukunze. None rekekana ko nagukunze ndumva najyana inomero zawe. Umugore ati ndariye kuva muri ya mugabo ajyanye inomero kandi ari umusirimu. Ndagira ngo nkubwire aho mu muhanda hari abakobwa uzabona nabo bakorera Satani, bambara udupataro ku buryo ajya kuyambara akabanza kuryama. Abo nabo n'abakozi ba Satani. Y'umugabo muturutse inyuma akareba ukuntu ari kugenda aceza sekanyosa, nawe ahita ahinduka aho yajyaga ntahage, ahubwo agashaka icyarengera umubiri we. Ndagira ngo nkubwire hari n'abakobwa biyanditse ku itako ureba, amavuta yose akamarira ku itako, usanga afite itako risa n'irindazi, niyo mpamvu navuze ubunyobwa. Aho hantu nuriya muhungu wa Dawidi Salomo yarahageze. Bibiri tweka ko nawe yahakandagiye ngo arafite abagore 700 ndetse n'abandi hejuru. Bishaka kuvuga ngo Satani yahamenye ubunyobwa. Abantu bazarokoka ubwo bunyobwa rero hazaba hakarengane. Ni ukuvuga ngo ubwo bunyobwa nutabutoragura. Ijambo nasomye muri Matayo, reka nongere ndisubiremo.
narisomye muri Matayo 24 ku murongo w'10. haravuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, bazabica babahora izina ryanjye. Ijambo mpagazeho ni ijambo rivuga ngo nibwo benshi bazasubira inyuma, nibwo benshi bazasubira inyuma. Mbibutse ko duhagaze ahantu Abisirayeli baguye. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ibuye ryagaragaye ntiryica isuka. Byabaye bibaye twaraturutse Gisenyi tukafatira urugendo rwose rungana gutya dushaka kuza i Kigali, wagera kuri Nyabarongo ukagwaho. Nababwiye ngo nifasha nyigisho hataza kugira uvuga ngo ndi kugambanira igihugu, ariko Imana yambwiye ngo nzajye mbivuga nkuko ndi kubivuga. Urugendo dusigaje mu bice ko Imana yafashe Mose akaboko, imwereka gato, imwereka kwa rubanda ati dore igihugu mwari kujyamo ngikiriya. Yesu nashimwe. Munyemerere rero ne nahantu tugeze ubu butumwa ndashaka kubabwira inkomoko yiriya ndirimbo ivuga ngo noneho umubabaro ntacyo ntwaye, noneho umubabaro ntacyo ntwaye. Turebe inkomoko yabariya batubanjirije bavuze ngo nta yindi nzira tuzabona. Mbibutse neza ko uramutse ushaka kuza i Kigali ntugire ku kiraro, ugeze kuri Nyabarongo ntabwo Kigali wayikandagiramo, kandi aho ku kiraro none Nebukadineza yicaye na Farawo na Herode. Yesu nashimwe. Ubwo rero amagambo asigaye ndashaka kuza kubasomera ku ngororano icyatumye bari abasore bavuga ngo noneho umubabaro ntacyo dutwaye. Ariko munyemerere gatoya mbanze mvuge ku ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana ashaka kuvugaho rero, kandi abanyabwenge bazarabagirana cyane nk'inyenyeri. Umunezero uzabayo ntabwo ugira ukusa, tuzahurirayo n'amoko yose uko angana, tuzagendagenda ku nyanja y'ibirahuri, turi kumwe na Yesu muri Yerusalemu nshya. Tuzatambagizwa wa mugi munini, Yerusalemu irabagirana, tuizenguruke ducinya akadiho, turi kumwe na Yesu mwiza. Yerusalemu we, Yerusalemu we, Yerusalemu we, Yerusalemu we, Yerusalemu tuvuga niyo mwijuru, yayindi zicarwamo n'abanesheje iyi si. Umubiri n'umubi bitugerageza ntibizongera kwibuka ukundi tugezeyo. Mbega umunezero nitugerayo, turi kumwe na Yesu waducunguye. Tuzaramukanya tuti Hosiyana, tuzahabwa impundu nyinshi zabanesheje. Hobe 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 abiwacu muraho, hobe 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 abiwacu muraho. Umubiri n'ubusa, ubutunzi n'ubusa, umubiri n'ubusa, ubutunzi n'ubusa. Urondereza ubusa bukimara, umubiri n'ubusa uzabora. Kudakorera Uwiteka ukiriho nukwihemukira, kudakorera Uwiteka ukiriho nukunyagwa zigahera. Nyamutunzi mwisi yarakize afite icyo bita imibereho, nyuma y'urupfu byarahindutse ajya mu muriro asaba uwo yimye Lazaro. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo hari abazi ko Mariya azabajyana mu ijuru. Uyu munsi nge ndi kugira ngo nkurahire nkomeje, nta kirenze umwuzukuru. Uriya muntu wari uri gushigitumye ndirimbo ivuga ngo umubiri n'ubusa yatatse bitagishoboka. Ndagira ngo uhungahunge bigishoboka. Yesu nashimwe. Uhungahunge bigishoboka. Uriya muntu yaratatse abwira Aburahamu ati nyakubahwa we Aburahamu, ndi gushya kandi merewe nabi kandi ndi umwuzukuru wawe. Muzi ko abasaza dukunda abuzukuru, ariko nta kintu yamumariye. Aburahamu agiye kumubwira amubwira ngo wahawe ibyawe ukiriho. Aramubwira ati noneho niba ntacyo umariye ohereza Lazaro kubwira bene wacu bo kuzaza hondi. Aburahamu wifata mu manyanyinya aramubwira ngo hariyo abantu zini batabumvira. Ibingibi ndi kuvuga ejo tuzabibazwa. Yesu nashimwe. Nange ndi intumwa. Noneho aramubwira ati none se
waretse niburuka mu munota umwe nkavuga ijambo rimwe ati ngaho rivuge. Aririmba indirimbo ivuga ngo akabarore akabarore akabarore, ni ijambo ridasobanutse neza. Asubiyemo gatatu Aburahamu ngo rekeraho nanjye nkuririmbire. Yagushyize imbere ibintu bibiri, aguha ubwenge ngo uhitemo. Urupfu n'ubugingo biri imbere yawe, ibyo yavuze izabikora. Mbese ko Imana itigeze igira impuhwe mu gihe cya Nowa, mbese ko itigeze igira impuhwe mu gihe cya Loti, mbese izabura ite gusohoza ibyo yavuze byose. Ngo reka nkuririmbire n'iya kabiri. Nta kintu Uwiteka atakoze ngo ubone ubugingo, niyo mpamvu nawe avuga ati shinga urubanza tuburane, ibyo undega byose ubimamye. Ngiyi indunduro y'ijambo, byose byaravuzwe kandi byarumviswe, hasigaye rimwe gusa tukumva aya manda. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbwire abari kunyumva, nababwiye ngo duhagaze mu munani, nababwiye ngo duhagaze kuri Nyabarongo. Ndagira ngo mbabwire mu 9. Yesu nashimwe. Mu 9 ni hamwe haterwa ibuye. None ndamutse mwise Petero ntabwo naba nkosheje. Tugiye kureba impamvu Petero avuze ngo uriya musore ntabwo muzi. Yesu nashimwe. Mbibutse ko Petero yatarabona Nebukadineza, mbibutse ko Petero atarabona Farawo na Herode, mbibutse ko Petero atari yabonye Kimata, ntabwo ari yabonye Simusiga, ntabwo ari yabonye Nzambana nabo, ntabwo ari yabonye Twibanire. Yesu nashimwe. Mbibutse ko umuntu wakoresheje Petero egizami ni uwa gatandatu n'umugore witwa Delila. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbwire bene data ko tugiye gukora egizami. Babandi bavugaga ngo hazarengana itorero, ndagira ngo mbabwire ngo nta rwandiko rw'ijuru turabona. Urwandiko rw'ijuru turuhabwa na Herode na Pilato na Kayifa. Yesu nashimwe. Bajya guha Yesu diplome banditseho ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Yesu nashimwe. Bajya guha Sadraka na Meshaki na Abedinego bandikaho ko utazahamya Imana ya Sadraka na Meshaki na Abedinego ngo azatemagurwe ndetse akurwe ku cyavu. Bagiye guha diplome Yosefu baravuga ngo tuzavanaho umunyabwenge umeze nk'uyu. Bagiye guha diplome Meridikayi baravuga ngo umuntu umwe amakunda kwiyiki. Mbibutse ko wowe nange turi urukumva amagambo. Twaranga ibitego dufite bitwemera gukina finali, ariko dusigaje ijambo rivuga ngo handi Yesu yavuze ngo uzatinya kumpamya. Yesu nashimwe. Tugiye kugeza igihe cyo guhamya Yesu. Ni igihe tuzanga gutoragura bwa binyobwa tugeze ku kiraro. Abadivantiste bazakandagira, Pentekote bazahakandagira. Aho ngaho rero niho Yesu yavuze ngo ntabaza ndagutabara. Ngiye kuvuga ijambo ryiza, niba nzari zirasimbizi kuko ndi kuvuga ubutumwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndamukunda cyane. Hari amagambo twumvishe ngira ngo ni ubushuma. Aravuga ngo umuntu wese ntanze promotion uzihana. Abihanye ndagira ngo ntangarize isi yose ko abihanye rwose barababariwe. Imbere y'Imana ntagaraho gupfira. Dawidi nawe ukurikije icyaha yakoze akarongoro umugore wa Uriya kishisho yari akwiye gupfa. Hari n'umugore bafashe asambana bamugejeje imbere y'Imana arababarirwa. Imana iravuga ngo ibyaha byawe sinzabyibuka ngo naho byatukura tukutuku. Hari irindi jambo ngiye gushimira guverinoma y'u Rwanda. Abari kunyumva nabwo wumvaga ko bitashoboka, ni ukuri munyemere nabyo mbivuga sinceceka. Iryo jambo numvaga ko bitashoboka. Umuntu wafashe intebe agasangiza umuntu wiciwe n'uwiciye. Ngewe nabonye ibintu. Hari umuntu wishe abana 7 b'umuntu, nabonye ari kumwengera, barangije barahogera, mwashize iminsi 3 barahogoraranywa, babyita guhaga abapagani. Ahaza aramusasira mu gitondo arataha, shira akaboko hejuru. Ni umuntu inkuru ze ntabwo zikwiye kwibagirana. Niyo mpamvu nange ndagira ngo mbabwire ngo uwitwa Sawuli niyo wishe Stefano, ariko ubicaye ku ntebe imwe.
ni ukuri bumve ko nabo mbashimye kubera ayo magambo, ndetse hari kandi ndaza kuvuga. Yesu nashimwe. Yesu yavuze ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ikomeye tamenya. Yesu ni urwana ku marembo. Aho ngaho mwikena ndikubwira abakirisitu nimuhasimbukire mufate umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Uwo mubare w'ibanga ni uwawe, umugore wawe ntakawurebeho. Umugore we yubu yarazi umubare w'ibanga w'umugabo, araza muhagarara iruhande ati wavuga umubare w'ibanga ukipfira. Yuba yavuga tubaye mupfapfa nk'aba bapfapfa. Mbibutse ko afashe umubare w'ibanga uhinduka Imana. Za nomero 3 nababwiye ngo mwambare intwaro zose z'Imana, iyo urangije kuzambara ufite umubare w'ibanga. Niwo mubare w'ibanga ba Petero batarawuhabwa, bari abakristo nkatwe bamaze guhabwa umwuka wera babaye umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Ndagira ngo ngubwire ngo niduhabwa umubare w'ibanga kukiraho ntabwo tuzahatinya. Mwibuke ko Petero hagera ubwa mbere yaratsinzwe rwose, aravuga ngo uriya musore simuzi. Ntabwo twizeye kurusha Petero. Ndikubwira bari kunyumva kugira ngo mushake umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Mbibutse ko Dawidi ageze imbere ya Goliyati arafite umubare w'ibanga. Noneho Goliyati amwitegereje ati sha narwanye na bene wanyu 300 500 ndanesha, none uje kureba uko se ngo uje kubivuga cyangwa wajuje kurwana? Undi ati naje kurwana. Ariko arafite umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo Elisa atarahabwa umubare w'ibanga ngo ahabwe uriya mwitero. Nukuri yarameze nkatwe, ariko aherewe umwitero yarafite umubare w'ibanga. Ndagira ngo mbabwire ngo Elisa yarafite umubare w'ibanga, ingabo ziza kumufata yarahagaze nk'Imana. Yo ari umubare w'ibanga, Yesu araza akaza muri wowe. Ngiye kuvuga rya jambo navuze ndi buhishe. Yesu nashimwe. Yesu yigeze kwambuka agenda ageze hakurya y'inyanja, babagabo 7 nabwe bari mu mukobwa baramubwira bati inzira irapfuye rwose, umuntu uri hano turazirika imigozi akayica ndetse nawe arakwica. Yesu ati mundeke ndabizi. Umukobwa akimubona araza mwikubita imbere atuje kutwica igihe cyacu kitaragera. Aho hantu iyo mageze ndavuga ni mureke birwanire kuko baziranye. Yesu yatsindiye isoko ryo kuturwanirira. Yesu nashimwe. Noneho ijambo shaka kuvuga, hari inkuru numvishe ndavuga none se nongeye guhunga. Ndebye ibiro byanjye ndavuga ni nongeye guhunga. Numvishe inkuru ya Sankara, ariko Rwanda na Sankara arahari. Yesu nashimwe. Ndikubivuga kugira ngo nukuri ndagira ngo mbabwire ngo nabwo nubundi butwari tutagomba guceceka. U Rwanda na Sankara arahari. Umugabo w'ingabo z'u Rwanda yatsindiye isoko ryo kuturwanirira. Nawe ntabwo inkuru igomba guceceka. Yesu yatsindiye isoko ryo kuturwanirira, ntabwo iyo nkuru ikwiye guceceka. Ndagira ngo mbwire bene data bazarwanisha umubiri. Petero ngo yari yitaje intwaro ngararwana, ntabwo yagombaga kurenga ku kiraro, ariko amare guhabwa umwuka wera abaye imbabura. Ndagira ngo mbabwire inkomoko ya ziriya ndirimbo. Noneho Yesu nashimwe. Inkomoko ya ziriya ndirimbo yo kuririmba ngo noneho mubabara ntacyo ntwaye, noneho we wa mukristo we. Yesu nashimwe. Ndagira ngo nkubwire igituma icyo turusha abapagani. Yesu nashimwe. Ikintu turusha abapagani ndetse ejo hatazagira umuntu ugupfunyikira. Yesu yaravuze ngo mvubira babi n'abeza. Ntabwo Imana yaje kuduha amazu, ntabwo yaje kuduha inka ngo turusha abandi, ntiyaje kuduha imvura ngo turusha abandi. Ibyose turabisangiye. Ndetse nge ndi umugabo uvuga ko abapagani baturusha gutunga, kuko umukobwa ashobora kujya gusaba akazi ajyanye n'umukristo umupagani, yahagera akitanga bakamuha akazi, enjenyeri akaryamana nawe, ariko umukristo arataha. Yesu nashimwe. Niba Imana iguhinze n'umupagani irayimuha. Ndetse abarozi baturusha kubaka. Yesu nashimwe. Ariko none icyo turusha abapagani wowe nanjye cyatumye bavuga bari abasore ngo noneho mubabaro ntacyo dutwaye. Unyemerere nawe aya magambo uyapfunyike. Yesu nashimwe. Ninza kuvuga Aburahamu usukuru we, ntabwo ndamvuga Aburahamu ku giti cye. Amagambo ngiye kubabwira ni ingorane tuzabona. Yesu yihererana abigishwe baramubwira bati iriya nzira kiruhije. Yesu nashimwe. Yesu aravuga ngo uwitanga nzamugororera. Ndetse arongera ababwira ngo
iby'amaso atabonye n'amatwi bibicya abana b'abantu. Abarewi 26:42 havuga ngo icyo gihe nibwo nzibuka isezerano nasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Ezekiel 3:6-24 akavuga ngo nuko nzabavana mu mahanga mbageze mu gihugu cyanyu bwite. Yesaya 60:15 akavuga ngo nubwo waratswe ngo akaba ntakigushimishije igihe nzagusumbisha abandi. Yesaya 66:13 akavuga ngo nkuko nyina w'umwana ahumuriza umwana we niko muzahumurizwa. Yesaya 49:10 akavuga ngo nimuzicwa n'inzara cyangwa izuba cyangwa cyokera icyo gihe. Yesaya 32:18 akavuga ngo icyo gihe abantu banjye bazaturana amahoro kandi abe mu mazu akomeye. Yesaya 6:5-14 akavuga ngo icyo gihe abagaragu banjye bazaririmbishwa n'umunezero. Yesaya 33:5 akavuga ngo icyo gihe impumyi zizamuka n'ipfa amatwi bizumva. Abakorintho 2:6-17 akavuga ngo nuko muve hagati y'abandi kandi mugakore ku kintu cyose gihumanye nange nzabakira, nzababera so namwe mumbera abahungu n'abakobwa. Luka 22:28 hakavuga ngo nimwe mwagumanye nange kwihangana kwanjye, nange mbabica ubwami nk'uko data yabumbikiye, kugira ngo muzarye kandi muzanywe mwegereye ameza yanjye. Samweli 7:10 hakavuga ngo nuko nzatoranya ubwoko bwanjye bw'isemba ahantu habo bahature haba habo bwite, kandi abanyabyaha ntibazongera kubaburabuza nk'ubwa mbere. Yesaya 46:11 Yesu ashyira akaboko hejuru avuga ngo narabivuze no kubikora nzabikora. Yesaya 7:7 hakavuga ngo narabivuze ko imigambi y'abanzi banyu itazahama. Luka 9:3 ijwi rivugira mu gicu riravuga ngo nguyu mwana wanjye natoranije mu mwumvire. Ubu tuvugana ndagira ngo mbabwire ngo Yesu ni inkeragutabara kandi ni umugaba w'ingabo. Yesu nashimwe. Yesu ni inkeragutabara kandi ni umugaba w'ingabo zo mu ijuru. Neno Yeremiya 3:3 akavuga ngo nabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye utamenya. Yohana 15:9 akavuga ngo uko data yankunze niko nabakunze. Ibyahishwe 3:21 akavuga ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye nkuko nange nanesheje nkicarana na data. Yeremiya 5:9 akavuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni mudapfa moye ibicumuro byaho. Luka 23:23 hakavuga ngo hari ijambo riremeye cyane nkunda cyane, ndagira ngo nawe urikunde. Uwo munsi muzishima mwitere hejuru kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Yeremiya 33:8 hakavuga ngo nzabeza mbakoreho n'imyanda yose n'ibibi mwakoze sinzabyibuka. Yesaya 3:5 hakavuga ngo icyo gihe abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka i Siyoni barimba ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga. Abarewi 26:9 hakavuga ngo nzabitomborotse nkomeze isezerano ryanjye namwe, muzarya ibigugu mudahe ibigugu kugira ngo muboneho mumpike ibishya. Nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe kandi umutima wanjye ntuzabanga. Yesaya 60:20 akavuga ngo izuba ryawe ntirizarenga ukundi. Zefaniya 3:20 akavuga ngo icyo gihe nibwo nzabacyura. Ezekiel 33:30 nzagwiza amatunda ku misozi yanyu ndetse n'amahundo y'amasaka. Ibyahishwe 21:4 akavuga ngo izahanagura amarira yose ku maso. Ibyahishwe 3:5 hakavuga ngo unesha n'uzambikwa imyenda yera. Haje ijambo rifite ibiro cyane, munyemerere buri muntu wese amenya aho ryanditse. Ni Daniel 7:27 haravuga ngo maze ubwami n'ubutware n'ubushobozi n'icyubahiro biri munsi y'ijuru Imana izabibaka bihabwa ubwoko bw'abera. Haje Luka 15:9 akavuga ngo ariko sabwira abagaragu bati nimwihute vuba muzane umwenda uruta iyindi, muzane n'impeta mu mwambike n'inkweto, mujye mu matungo mufate ikimasa kibyibushye mubage mu giteke turye, twishime ko uyu mwana wanjye yari yapfuye none akabazutse. Pawulo amaze kumva ayo magambo mu rwandiko rwe rwa 2 ibice 7:1 avuga ngo nuko rero bakundwa ubwo dufite ibyo twasezeranijwe. Yesu nashimwe. Abakristo bafite ibyo basezeranijwe naho ibindi byose tubihuriyeho. Yesu nashimwe. Nuko rero bakundwa ubwo dufite ibyo twasezeranijwe twiyeze imyanda yose y'umubi. Petero nawe mu rwandiko rwe rwa 2:3:17 ahandika ngo nuko rero
ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutobya n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu. Kuburirwa kwa Petero yashakaga kuvuga ni iyi mitego Satani yateze n'isi ubunyobwa. Yesu nashimwe. Nuko rero ubwo muburiwe hakiri kare ibuye ryagaragaye ntabwo ryica isuka. Yesu nashimwe. Noneho rero abazanga gutoraguriza imbuto ubu ngiye guhagurutsa itorero mwumva indirimbo tuzaririmba tutarigeze turepeta. Yesu nashimwe. Petero yajyaga ashaka kuba mukuru, Imana ikabimwima, agaterura umwana muto akamwerekana tushaka kuba mukuru mwamere nk'uyu, ariko byaje kurimba Imana imuhaye ubukuru. Mbibutse ko nta kipe itagira umuyobozi. Yesu nashimwe. Nubwo bose bahawe umwuka wera, ariko Petero Imana yamugize umuyobozi icyo gihe. Noneho Imana irababaza, Yesu arababaza ati ariko se mwebwe munyitande? Hanze banyitande baturi umuhanuzi uri Yohana, bandi ngo umuhanuzi, andi ngo Eliya. None se mwebwe ku giti cyanyu munyitande? Yesu Petero aravuga ngo uri Kristo Imana, umwana w'Imana. Nanjye nkwise Petero kuko nzubaka itorero kuri wowe. Babwire ko agiye kuvuka itorero, uvuga ngo ari mu itorero ni umubeshyi. Itorero nibwo rigiye kuvuka. Ni itorero ry'abantu banditse mu ikayi ya Yesu. Yesu nashimwe. Icyo kora bazava mu madini yose. Ndahamye neza n'Abisilamu ko bashobora kugenda. Icyo gihe nabo bazaza kuko Imana yaravuze ngo hari umunyembabazi ariko utarigeze amenya Imana ariko akitwa umunyembabazi. Nabo two kubaciraho iteka nubwo batazi Yesu. Yesu nashimwe. Noneho rero kasubiraho narindi. Petero abakirongozi. Yesu nashimwe. Petero kuba kirongozi Imana yamubwiye ngo nange nzakwita Petero kuko nzubaka itorero kuri wowe. Hari ijambo Yesu yakoresheje ajya kuva ku gashyamba kagetse Imana yerekeza ku kiraro. Yesu nashimwe. Havuga ngo nimuhaguruke tugende. Natwe rero nukuvuga ngo hagati aho ngaho igihe cy'akarengane ntabwo tuzasoma Bibiliya cyane kuko Bibiliya twangije kuyishyira mu nda, ahubwo tuzaba turi mu ndirimbo z'injyana. Mbibutse ko nitumara guhabwa Eliya uvugwa muri Malaki 4:5 cyangwa se 3:23, icyo gihe tuzaba twahindutse nk'Imana. Mose wagira amakenga ati ko ngiye gukandagira ku kiraro, ndi mugabo cyo kwakandagira. Imana iramubwira ngo genda nugeraho nzaguhindura Imana imbere ya Farawo. Tugiye guhinduka Imana imbere yo ku kiraro. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Noneho mugiye ngiye kubakumbuza ijuru. Ubwo rero Petero itorero rigiye kuvuka, Petero abaye kirongozi. Ndabizi neza ko hari mwamahwa, ndabizi neza ko harimo kuva mwamazi. Reka bivuge yari yaharebye, abanje kuhareba aranatsindwa, ariko noneho umwuka wera umaze kumuzamo havuga ngo nta yindi nzira tuzabona. Yesu nashimwe. Ndabizi neza ko hari mwamahwa, ndabizi neza ko harimo kuva mwamaso, ndabizi neza ko harimo kuva amaboko, ariko njyewe nzemera nyuremo, nimuhaguruke muze tugende, kuko aho turi dore haranduye, nta buhungiro bwacu buhari, hagiye kurimbuka hashireho, gakondo yacu dore iri mu ijuru, uharanire nawe kuzagerayo. Barahagurutse berekeza ku kiraro. Bageze ku kiraro aririmba indi ndirimbo ngo yewe wa musozi we mbese wiyita iki? Yewe wa musozi we mbese wiyita iki? Biragaragara cyane cyane kurumbaraye, Isaya yo n'igihe cyayo burya ntibibura, ariko reka nkubwire ibyawo ugiye gukurwaho, Baburaberi abona inzira, nubwo kuwuterera bituruhije, nubwo kuwuterera bituruhije umusozi mu izina rya Yesu tuzawuminuka. Aririmba indi ndirimbo, ubu tugeze ku musozi kandi Satani araduhiga, muze duhamagare Yesu kuko urugamba atari urwacu. Ndi mu burwayi nzahamagara iryo zina, ndi mu bukene nzahamagara iryo zina, ndi mu bukode nzahamagara iryo zina. Wibuke Sitefano ubwo yaterwaga amabuye, yubuye amaso areba ijuru, ahamagara iryo zina. Aririmba indi ndirimbo ya kabiri, aravuga ngo komera ihangane,
komera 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 ihangane, uru rugamba ruzashira turuhuke, uru rugamba ruzashira turuhuke. Ntubabare igihe ni gitoya, iyi nzira turimo nubwo irimo imikoko, ntuhangarikwe imitima nayo, ntuhangarikwe imitima nayo. Aririmba indi ndirimbo ya gatatu, ubwo yazirangizaga ngende kugenda ncamo. Aririmba indi ndirimbo ya gatatu, iyarinze Saduraka humura nawe izakurinda, iyarinze Danyeli humura nawe izakurinda. Ntutinye kuko ntutinye, Uwiteka ari kumwe nawe mu bibazo mu bigerageza, Uwiteka ari kumwe nawe. Hari inyenyeri mubona, hari izuba mubona, ntabwo ari umupaka nk'uko bose babivuga, ahubwo ni isangano riduhuza n'abavandimwe b'abamarayika. Nenonga Imana imwereka mu gihugu bari kujyamo. Mbibutse ko Imana iri muri wowe, aho ujya urahabona, areba hakurya. Iwacu ngaho hariya ni mu gihugu cy'amahoro, niho twese tuzaba, twihangane tuneshe, tuzagerayo amahoro. Ni mu busitani bwa Emanueli, nta murinzi w'umutekano tuzasaba. Yesu ni uzatubera umucyo. Ntabwo nzi igihugu yari ahagazemo, ariko ndagira ngo mbabwire ndi iwacu mu Rwanda. Reka ndirimbe kuko abonaga ari mu kirere. Imihanda tuzanyura si Kigali Ruhengeri, imihanda tuzanyura si Kigali Gitarama, imihanda tuzanyura si Kigali Kibungo, kaburimbo n'ikirere imwe. Noneho amaze kuririmba iyo ndirimbo, abwira abo bari kumwe, arababwira ati mureke mbabwire ijambo Yesu ategereje. Yesu ategereje ijambo rivuga ngo birarangiye, azahagurukana ikayi. Mbibutse ko ikayi igiye kubumbwa, Yesu nashimwe. Ariko abamarayika nabo babajije Imana icyo gihe, babona akarengane kariho, baravuga ngo ubwo abamarayika babaza Yesu bati umugeni wakoye azaza ryari, nawe arabasubiza ati nimwihangane kuko amakanzu y'umukwe ntabwo aruzura, tuzagenda mu mihanda y'izahabu hagati y'aya mabuye yitwa yasipi, tuzarangurura tuti Hoziyana, tuzahabwa impundu nyinshi zabanesheje. Noneho rero ndagira ngo mbabwire ngo Yesu namara guhagarara mu kirere, hazabaho guhamagara. Bazahamagara ayo mazina, buri muntu yitaba izina rye. Niwumva iryawe ritavuzwemo, uzamenye ko iryawe bishize. Nitugera kwa Aburahamu, ya myenda izamanuka ize kwa Aburahamu. Mbibutse ko iyo myenda izaba iturutse mu ijuru, niho urwambariro rw'abera ruzaba. Aburahamu azatujya imbere, tuzamuke twerekeza mu ijuru. Yesu nashimwe. None abamarayika nibatubona bazavuga ati ngabo baratabarutse, ningeriwe nzamuhobera uwo mwami, nzamuhobera mbonye na za nkovu. Baradukumbuye aho badapfa, baradukumbuye aho badacumura, igisigaye ni kimwe no kombe manda cyangwa nkaririra igare ryange. Nitujya kwegera abamarayika, bazahindura batera ikorasi ivuga ngo n'umugabo nange ndamwemera. Imana yavuze ngo nta kizaho nakimenyesheje intore zinagira ku manywa na nijoro. Abandi bo mu rundi ruhande no batera iyabo korasi, bazaririmbira rimwe, ntago bazatera ngo baceceke, bazakomeza. Abandi batera indi ndirimbo ivuga ngo izina rya Yesu koko ni umunara muremure. Aho mu bitugu batera iyabo korasi bavuga ngo twarabakumbuye, turabasengera, turabasabira ngo Imana ijye ibarinda. Bene data turabaramukije mu izina rya Yesu. Aburahamu azaba ari imbere, hakurikiyeho Mariya n'umukobwa w'ifuta. Mbibutse neza ko Aburahamu nafatana n'Imana bari kuramukanya, Yesu azivanamo ikanzu, azafata umwitero we aduhanagura amarira.
ningeriwe nzamuhobera uwo mwami, nzamuhobera mbonye na za nkovu, baradukumbuye aho badapfa, baradukumbuye aho badacumura, igisigaye ni kimwe nuko mbe manda cyangwa nkaririra igare ryange. Ndenda kurangiza kwari kubakumbuza aho turi kujya. Yesu nashimwe. Ariko mu kurangiza kwanjye Yesu nashimwe. Luka 20:28 havuga ngo nimwe mwagumanye nanjye kwihangana kwanjye, nanjye mbabica ubwami nk'uko data yabumbikiye, kugira ngo muzarye kandi munywe mwegereye ameza yanjye. Nitumara kuramukanya n'Imana twese kuwa nyuma tuzakurikizaho kwicara turye. Yesu narangiza afata ijambo avuga ngo dore abamvanye muri wa maraso yanjye. Yesu nashimwe. Ndarangije, ariko mu kurangiza kwanjye hari amasomo abiri nshaka ko tuganiraho. Isomo rya mbere ryanditswe muri Yesaya 3:5-10, havuga ngo icyo gihe abacungwe n'Uwiteka bazagaruka i Siyoni bafite ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi umubabaro no gusuza umutima bizahunga. None ahangaha Rwigamba aramutse agutumiye akaguha n'ikanzu mukicara mugasangira, ariko ni kwa Rwigamba. Yesu nashimwe. Mukicara mugasangira ngo kubera gusangira n'umwami tuzadufite ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi tuzatwangije kubwira urupfungu rubori rwawe rurihe. Ariko ibyo ntibihagije. Ndarangije. Reka aka kajambo kanditswe muri Luka 6:23 ariko ndangirizaho kavuga ngo uwo munsi muzishima mwitere hejuru, kuko ingorane zanyu ari nyinshi mu ijuru. Tugiye kuganira ku ijambo ryo kwitera hejuru. Ndarangije. Yesu nashimwe. Ijambo ryo kwitera hejuru kuva i Yerusalemu, cyangwa se kuva icyo gihe abacungwe n'Uwiteka bazagaruka i Siyoni. Tugiye kuvuga ku Siyoni ni Yerusalemu. Amazu yacu ari i Yerusalemu, ntabwo ari i Siyoni. I Siyoni ni mu murwa w'Imana. Hari imihanda 3 iva i Siyoni i Yerusalemu. Icyo gihe tuzaba twambaye nka Yesu. Mbibutse neza ko mu bintu bya mbere nkunda no mu birori bya mbere nkunda n'akarashishi k'abasirikare. Mbibutse neza ko aho hantu tuzava i Siyoni twarangije guhabwa kitari. Indirimbo ya 221 ku gice cya 3 iravuga ngo twe nabera bose tuzacuranga inanga turirimbira umwami Yesu. Neno amareka bazaba batugose turi kugenda mu mihanda y'izahabu, nabo bazaba bari kuririmba yabo kubera ari akarashishi. Mbibutse ka karashishi tuzakakoreshwa na Mikayeli, nabo bazaba baririmba yabo ivuga ngo nimukomeze mutambuke, nimukomeze mutambuke, kuko mubaye ubwoko bwa Kristo, nimukomeze mutambuke. Ndi kubakumbuza defile. Nababwiye ngo ku munsi mukuru w'ingabo icyo gihe nanjye mba nahageze bananciye amafaranga nayatanga. Nanjye nkavuga ni nanjye amaherezo kariya karashishi nzagakora mu ijuru, kuko igisirikare cy'isi giteye ubwoba. Uramutse wumvishaho imbunda itaka ntiwajya mu gisirikare. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo akarashishi k'Uwiteka nako gateye ubwoba, kuko guca ku kiraro birakomeye. Bibiliya iravuga ngo Uwitanga nzamugororera. Bibiliya ikavuga ngo ukunda ubugingo bwe kurusha ubwanjye ntazagira mu bwami bw'Imana. Kwari kubakumbuza mu ijuru. Nitugera i Yerusalemu, iby'amaso atabonye n'amatwi y'amazu Yesu yavuze ngo kwa data hari amazu menshi, azakubwira ngo dore inzu yawe. Nureba uko isi uzatera haleluya. Mbibutse ko hanze y'iyo nzu yawe hateye igiti cy'ubugingo cyera amoko 12 y'uburyo 12. Mbibutse neza ko nugera muri saro ukareba ukuntu imeze uzatera haleluya. Mu gikari ngo hari robine 6. Robine ya mbere ikozwe n'ubuki, iya kabiri ikozwe n'amata, iya gatatu ikozwe n'amavuta yo guteka. Ndarangije. Iya kane mbese uzajya ugenda utera haleluya, haleluya. Imana ibaha umugisha. Kwari kubakumbuza ijuru, ariko Bibiliya iravuga ngo Uwitanga nzamugororera. Nimunyemerere mwo gutoragura ubunyobwa, kuko Satani yarangije kudusaba. Imana ibaha umugisha. Murakoze.